Hindukira urebe utunyita ikirambi. Niho rero uramubwira amagambo wamubikiye mu gaseke utigeze umubwira kuva mukundanye. Ubu none niba ari indirimbo wamuteguriye uyimuririmbire, niba ari umutoma wamuteguriye umubwire, iyo mpeta uyimwambika umubwire ijambo rikomeye wumva rihenze kurusha n'utari wakamubwiye. Dutegereje kuryumva kandi. Uri uw'ingenzi mu buzima bwanjye. Amashyi menshi cyane twongera dushimira Imana. Yego ushaka kumubwira kirenze ibyo wavuganye nawe byose, kimubwirire hano umwambika iyo mpeta y'urukundo, wemeza ko mutazatandukana kandi kumweguriye ibyawe byose. Nzakubahira ko Imana yakungaye. Rwose uyu ni umwanya wawe, nushaka ugeze saa mbiri z'ijoro. Buhoro buhoro rwose, buhoro buhoro, nta kikwirukansa n'abajya kure nibashaka barare. Genda urunguruka gace urebe ko ari we. Bw'abo bantu bari aha nanjye nakoma amashyi nkashimira Imana. Ndabona isura ya Jeannette irimo igenda igaragara. Amashyi menshi cyane twongera gushimira Imana, shimira Imana rwose. Witwa Mukamana Yvette wakubera umugore ushyingiranwe mu itorero, uzabana nawe rukundo ukurikije itegeko ry'Imana, haba mu mubabaro cyangwa mu munezero, arwaye cyangwa ari muzima. Baje neza Ernest, mubyaye cyangwa mutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, uzakomeza kumubera umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe. Ernest, ni wowe ndimo kubaza. Ndabyemera. Amashyi menshi cyane rwose. Hanyuma nze ndi imbere y'Imana ishobora byose kandi yize umutima wawe n'imbere y'itorero ryayo, ndakubaza kugira ngo ko wemeye kujyana n'uyu musore waje neza Ernest ngo akubere umugabo mushyingiranwe mu itorero. Mukamana Yvette, muzabana mu rukundo ukurikije itegeko ry'Imana, haba mu mubabaro cyangwa mu munezero, arwaye cyangwa ari muzima, mubyaye cyangwa mutabyaye. Ndagira ngo nongere nkubaze Mukamana Yvette, ni we mbaza. Mubana nawe arwaye cyangwa ari muzima, mubyaye cyangwa mutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, uzakomeza kumubera umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe. Ntuzamurenza abandi bagabo. Muzabana akaramata kugeza ubwo muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Kristo agarutse kujyana itorero rye ryera. Yvette, niba ubyemera ongera usubire muri ayo magambo bitubwire. Yewe baje neza Ernest, nsezeranye ndi imbere y'Imana izi umutima wanjye n'itorero ryayo ko nemeye kujyana na Mukamana Yvette ngo ambere umugore dushyingiranwe mu itorero. Nzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana, nzamukunda yaba ari muzima cyangwa arwaye, tubyaye cyangwa tutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago no mu munezero. Nzakomeza kumubera umwizerwa ntateshutse ku nshingano zanjye. Sinzifuza abandi bagore, tuzabana akaramata kugeza ubwo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero rye ryera. Imana ibimfashemo. Amen. Uzamure kandi umwereke neza urya asoma. Manura kugira ngo abamufotora baze kubona uko bamubona. Jewe Mukamana Yvette nsezeranye ndi imbere y'Imana iz'umutima wanjye n'itorero ryayo ko nemeye kujyana na Bajeneza Ernest ngo mbere umugabo dushyingiranwe mu itorero. Nzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana, nzamukunda yaba ari muzima cyangwa arwaye, tubyaye cyangwa tutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago no mu munezero. Nzakomeza kumubera umwizerwa ntateshutse ku nshingano zanjye. Sinzifuza abandi bagabo, tuzabana akaramata kugeza ubwo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero rye ryera ibimfashemo. Amashyi menshi cyane rwose. Gisigo kuvuye iwacu hari icyo wanjijwe, bwiza bw'iwacu mwana w'iwacu, ndavuga wowe wananze kureba ibicu, mwene mama twahawe n'Imana, musaza wanjye namazinga n'isaza, kuvuye iwacu hari icyo wanjijwe. Uwakonkeje uranze uramuhunze, uwaguhunze iby'umunezero uramuhunze, uwakwigishije akagukuza uramuhunze, mwene mama gukura burya niko bigenda. Nibutse umunsi waraye Rwanambi, inzozi zitakubanye mbi, nibaza uwakuraje ku myambi, agatuma utagera no ku ruhimbi, akakwereza ntusome. Mwene mama urangwa n'imico myiza, Ernest n'ubupfura, nibaza uzabigabira, none dore ubonye Yvette. Hindukira urebe utumye ikirambi. Rya joro nibwo washikagurika uteshwa abandi ugana uwo wakunze uti nsanze umuhira uhinze, nsanze ubwiza buzira icyasha, nsanze uwimena imena igitero, ndavuga igitego mu mazi. Amahoro n'amahwemo mbikesha uririmo, indyo nyinshi z'uruhirimwe, nkunda ukuvuga n'ukusa. Yvette Priska. Uruganzo nuko nzonga, ukureba bimbera igitangaza, ibyo unkorera bimbera igitangaza, turi kumwe nta kitamaza, gusa shenge ni wowe nshaka, ni wowe nshaka nkabona icyo nshaka, ni wowe nshaka ubwo nkaruhuka, ni wowe nshaka nkashira icyaka, ni wowe nshaka nkabona icyo nshaka, burya shenge ni wowe nshaka. Narotaga. Yvette dore utoraguye intama mu gitema, ntuzamere nk'uyigitoraguye mu gikomere. Uzibuka iryo nimukuye iwabo ikamutanya n'iwabo, ni wowe yahisemo. Ngwino mwiza Yvette, ugataha mu rwa Ernest. Za nzozi urazizi kandi si ubusazi ibyo urabizi, aragukunda ibyo urabizi, mwabanje kurahira ku murenge, none ntimwatinye no kubirahirira imbere y'Imana. Mwene Mamuhiri wugabiwe Ivete, Mucakabogi muhuza imico, ntihagire icyiza ngo kibacemo muyacane, rubabere ijuru rito rizira itiko, iturwemo umwami n'umwamikazi. Muzabyare hungu na kobwa, muragahora amata ku ruhimbi, amata avuna imitozo, ibicuma bitari ubucuma, amacuma azira gucuzwa, mu b'ingeri zizira ingenza, muhore mu bihozo byuzuye umutuzo. Reka nsubike inganzo, zongera biganjwemo n'ingoga, induru ndangirira impundu, zihinde kuruta ibihinde, duce akaboga yewe turanze. Yari umusizi Abatoni Hope, nshoje n'umutuzo, natojwe iwacu mu Rwanda.